Uyu ni Bigirimana Jean utuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Katabaro ukomeje gutabaza nyuma yaho umugore bashakanye ari we Nyirangirimana Esther akomeje kumuhoza ku nkeke nk'uko asobanura iby'iki kibazo cyabo. Duhora tugirana amakimbirane kuva tuva icyangugu kurinda ubwo tugeze nanga. Noneho ubu yataye abana 9 abata mu rugo. Uno mwanya tuvugana niba utemera guhinduka nge ntabwo tuzabana. Ndamubwira koko njyewe mfite uburenganzira bwanjye nk'umuntu nawe ufite uburenganzira bwawe nk'umuntu. Noneho ibi ngibi bigumane ni njyewe ndabiguhari nge nigire kwipagasiza njasha kukundi kundi mba umugore arabyanga. Akomeza agaragaza ko inzego zigeze zitandukanye zibanze zizi iby'iki kibazo cyabo ariko zikomeje kubyirengagiza nkana ahabona yuko ntihatagira igikorwa hazagira uhasiga ubuzima yabo umugore cyangwa umugabo. Umuhamagare nakubwira ko iki kibazo ntaraye nkimubwiye nijoro ndaba nkoshije kubwira inzego z'umutekano cyangwa izindi z'ubuyobozi ariko ntibikemwe ntacyo bamfasha. Amaherezo urabona ara yahe? Amaherezo icyo mbone nuko umugore tuzicana. Impamvu ni iyi nge bampamagaye mu cyumweru gishize barambwira atabana umugore yabataye mu nzu none abana bari mu nzu bonyine nyina ntawe uhari agiye kwishakira umugabo. Icyo nsaba iki ndagira ngo abana banjye barenganurwe yabataye mu nzu inzu naremeye ndayimuharira ndayimusigira mfite inzu ifite shambure 8 nta mupanga yo numwe urimo njya nishyuza amafaranga. Ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'uyu mugore we ariwe Nyirangirimana Esther agaragaza yuko umugabo afite ikibazo cyo mu mutwe ndetse akavuga ko amukunda cyane. Uwo mugabo ni umusazi. Urashatse umusazi se? Abantu bose bazi yuko uwo mugabo ari umusazi. Ndi kukubaza nyine wari waramushatse ari umusazi cyangwa asazi ubungubu? Yasabye nyuma. Wigeze umujyana inde rase? Ntabwo namujyanye ko ari ku bikorwa ko ari ubona ko ari iby'abazima. Ubuyobozi ikintu bwakora nyine kugira ngo dutandukane mu mahoro. None se ko yananiye uwo mugabo ndamukunda pe. Ndamukunda ariko yaranyanze. Akimara kudutangariza ibi ngibi twahise tugerageza kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Katabaro bivugwa yuko ari we uzi iby'iki kibazo cyabo maze atubwira yuko ntacyo avugana n'itangazamakuru. Tuhita tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara ariwe Kalisa Jean Sauveur ku murongo wa telefoni adusubiza mu magambo yagira ati: turasaba mu by'ukuri abantu muri rusange ko igihe mubona ari ikibazo kibangamiye umuryango cyangwa cy'amakimbirane ari nayo ashobora gukomokamo kuba habaho impfu rwose turasaba yuko bakwiriye kutajya babyihererana ngo bigarukire ku mudugudu gusa n'akagari cyane ko urwego rw'umurenge ni urwego rwiyubatse rufite inzego rufite inzego z'umutekano zihakorera haba polisi haba ndetse na sitasiyo yari abo bose turafatanya kugira ngo dukemure ibibazo by'abaturanye cyane cyane. Ni mu gihe kuri ubu Bigirimana Jean ndetse n'umugore we Esther bafitanye imbyaro zigera ku 9 ariko kuri ubu ngubu Esther akaba yarataye urugo rwe akaba yaragiye kwishakira undi mugabo. Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara. Mu gihe imibare ku bwandu bushya bwa virusi itera sida bukomeje kwiyongera by'umwihariko mu bangavu bamwe abanyeshuri mu bigo bya TTC Kabarore n'Umutara Polytechnique bagaragaza ko amakimbirane mu miryango yabo nayo ari imwe mu nzira ituma bahugarizwa n'ubwandu bushya binyuze ko bari gukemurirwa ibibazo byabo by'ibyo bakenera n'abandi mu gihe ababyeyi babahugiye muri ayo makimbirane ariho hava kwirekurira ababafasha. Akenshi usanga umwana avuka mu muryango urimo amakimbirane cyangwa se avuka kuri zanda zitateganyijwe akabyarwa n'umuntu nabwo ubwe udafite uko ameze ufite uko ubundi buzima abayemo akavuga ubuzima mama abayemo niba ariyo wamubyaye ntasa afite akenshi ugasanga biyafekta wa mwana cyangwa ari wa muryango udafite icyo ufite akifuza bya bintu bihenze nka wundi ufite ababyeyi bombi bigatuma uko abonye wa wundi ushobora kumuhereza ibyo yifuza bigatuma ajya muri bya bintu bidakwiriye. Ubundi kugera mu biruhuko akenshi abana birabananira bitewe n'uko ni time washaka kwenjoyinga kujya ku mazi kujuhura n'abantu batandukanye kwinezeza mu buzima bwabo rero hari igihe bibananira kwifata akaba ari cyo cyagiye gukoresha ubukingirizo. Nawe nta kindi ahitamo gukora ni ukugenda akajya gushaka imibereho cyane ko wenda iyo agiye agakora iyo mbonano mpuzabitsina wenda hariho rimwe na rimwe ashobora kubona amafaranga. Ubwo rero ayo mafaranga iyo yabonye icyo gihe ntabwo aba akigarutse iwabo kuko n'ubundi yakizeho amakimbirane n'ubundi ntacyo aba agiye kwendayo. Hanyuma rero ayo mafaranga nyine kubera ko uwo mwuga ukora niyo nyine akomeza awukora kugira ngo arebe ko yabaho.
mu gutuma abana bishora mu mibonano mpuzabitsina cyane cyane ikintu cy'ingenzi ntekereza ko ari ababyeyi batita ku bana babo kenshi ugasanga nyine ntago babaganiriza ntago babitaho ntago nyine abana bari proud yo kuba bavuga ikibahangayikishije nanga se imibereho yabo kugenda adafite umuntu yabibwira so yabonye wa ndi nyine umwitaho umuba hafi imwe na rimwe yisanga nyine yamaze kumufata nk'umubyeyi we ibyo yamukwesha byose nyine akumva ko nta mpamvu yabyo igyo kosa cyane cyane ndishyira ku babyeyi ako none n'abana ntago bikwiriye bakomeza bisabira ababyeyi babo ndetse n'inzego z'ubuyobozi kuhahoraho uburyo bwo kubegera ndetse no kubakibura ko byabafashamo kwirinda ibyo bishuko wenda hari igihe tugira ibikundi bitari byiza bikaba byagushora mu mibonano mpuzabitsina wenda utari unabizi nanga se wanabiteguye mu businzi ahantu henshi hatandukanye nyine umuntu ashobora kujyana n'inshuti zatekereza ko ari inshuti akakaza kwisanga nyine zamujyanye mu bindi bitari byiza ikintu cy'ingenzi nasaba ababyeyi bongere kuduhereza umwanya batwiteho batuganirize hari byinshi nyine twebwe tugendamo tukibwira ko wenda tubizi ariko ugasanga hari undi muntu bikubwiye bitandukanye n'uko wenda wowe wakabaye ubizi ugatekereza ko ariko kuri bigatuma nyine watu umurongo ikintu nasaba ubuyobozi nyine bakomeze kutugira inama bakomeze gutanga inama mu bigo nderabuzima batwegeye nyine bumvikanishe mu rubyiruko yuko kuba nyine bamenye imyororokere yabo nanga se ubuzima bwabo uko bahagaze na soni zibirimo Mukamana Marceline umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yongera gukebura ababyeyi kwirinda amakimbirane mu gihe ingaruka zayo zigera ku bana babo impamvu zihari ni nyinshi cyane ariko mu karere ka Gatsibo iyo tubona impamvu tubona iza kwisonga mu gutuma abana bajya mu busambanyi cyangwa se batabasha kwirinda akenshi tubihuza n'amakimbirane yo mu ngo kuko iyo amakimbirane abaye mu ngo ni ikintu twagiye tubona umugabo n'umugore bakimbiranye ntibashobora kuganira n'abana ntibashobora kubaha amakuru ikindi ntibanababonera n'iby'ibanze ugasanga umwana uteretswe urukundo umwana utahawe iby'ibanze mu bushobozi ababyeyi bafite abonye ibishuko hanze bityo ugasanga bimushoye muri izo ngeso ubutumwa twatanga uyu munsi turi muri TTC Kabarore ejo tuzaba turi muri Kiramuruzi ni ubukangurambaga twatangiye ariko turongera kwibutsa ababyeyi kugira ngo bagerageze ababyeyi nibagerageze bumve ko ari inshingano zabo kwita ku bana babo bumve ko ari inshingano kugirana ibiganiro n'abana babo ariko nanone abafatanyabikorwa dukomeze duhuze imbaraga kugira ngo iki kibazo cy'abana yaba ari abakobwa yaba ari abahungu bishora mu busambanyi bikaba byabatera gutwita bikaba byabatera ubwandu bwa sida nk'uko mwabonye ko imibare ikunda kuzamuka mu rubyiruko bibashe guhagarara mbese ubutumwa nyamukuru ni uko twese dufatanya ariko bihereye ku mubyeyi ibiganiro mu muryango kandi ababyeyi bareka amakimbirane barimo barakimbirana ugasanga ingaruka zigarutse ku bana mu Rwanda imibare y'abandura virusi itera sida itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC igaragaza ko abanduye virusi itera sida barenga 230% ku ijanisha bangana na 3% abitabira serivisi z'ubuvuzi kandi bafatira imiti kwa muganga bangana na 94% naho abangana na 6% banduye virusi itera sida bo ntago bafata imiti ubu bukangurambaga mu rubyiruko mu ntara y'abaserazuba buri gukorwa n'inzego z'ubuzima ndetse cy'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu gukumira virusi itera sida mu rubyiruko ikaba imaze gukorerwa mu bigo by'amashuri ya Kagitumba Karangazi TTC Kabarore Umutara Polytechnique ndetse na Centre y'ubucuruzi ya Rukomo ndetse n'iya Rukara Javier Kamanzi BTN TV mu ntara y'abaserazuba bw'u Rwanda abanyamabanga nshinga bikorwa b'utugari tugera kuri 59 kuri ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango bahaye abayobozi moto bazaza bifashisha mu kazi kabo ka buri munsi ni igikorwa cyabereye ku biro by'akarere ka Ruhango ubwo bamwe muri aba bayobozi bahabwaga izi moto aba ni bamwe baganiraga n'itangazamakuru bavuga ko ngo bishimye cyane kubona ubuyobozi bw'akarere kabo ngo bubahaye moto bazaza bakoresha mu kazi kabo ka buri munsi zizadufasha bikomeye cyane kuko nkuko nabuze mbivuga kare rushingwa ngerera ikibazo nyamukuru yari afite mu kagari ni ingendo kuko ni ingendo byatugoraga bikaba na ngombwa ko hari aho utari bugere bitewe n'uko nta bushobozi ufite bwo kugerayo kenshi gashoboka ugasanga no kubona umumotari birakugoye ariko uyu munsi wenda wambaza uti rushingwa ngerero nk'umudamu ko tureba ikinyabiziga utarakimenya mu gihe tutarametiriza kugitwara tuzifashisha ababishoboye babifitiye uruhusa mu nzira ku buryo tujyana dutwara mu kazi nta kibazo
izi moto tuzitezeho umusaruro tuteze umusaruro kuko zadufasha mu kazi kacu ka buri munsi dukora akazi amasaha 24/28 dukora iminsi yose hari igihe wagiraga ikibazo n'injoro cyo watabara nk'umuturage kujyayo bikakugora bigasaba kubyutsa umumotari kugira ngo azajye kukugeraho akujyane wenda habereye ikibazo n'injoro kugira ngo atabare umuturage ugasanga biragoranye ariko turabona ari ikibazo kigiye gukemuka ariko ubu twizera neza ko izi moto zigiye kutubera igikoresho kigiye kudufasha kunoza akazi kacu ka buri munsi. Bavuga ko ngo agiye kurushaho gukora cyane begera abaturage bashinzwe kureberera ubundi ngo bakakemura ibibazo byabo. Aba bayobozi b'utugari bavuga ko ngo byari imbogamizi zikomeye cyane guhora utega kandi ngo akagari mu by'ukuri hari igihe ubusanga ari kanini cyane ibyatumaga kwegera umuturage ngo byagoranaga. Kuri ubu bavuga ko ngo kuba bahawe izi moto ngo bagiye gufatanya n'ubuzi bw'akarere ka Ruhango kwesa imihigo y'aka karere bitewe n'uko ngo wabonye moto zizaza zibafasha mu kazi kabo ka buri munsi. Icyo bizadufasha rero ku muturage hari umuturage tutagera nk'uko narindi byose ariko bizaba byoroshye kuzunguruka akagari mu midugudu impande n'impande ukararuzi neza impembe z'umudugudu uko zimeze ukararuzi uko akagari kameze. Iyi moto kandi zanadufasha cyane by'umwihariko mu gukurikirana imikorerwe y'amarondo no gucunga umutekano ko twajyaga tugira ikibazo kubyutsa umumotari n'ijoro ugasanga ibibazo bigoye ariko iyo ufite ikinyabiziga cyawe birakorohera mu gendo no mu buzima busanzwe. Ibyo twifuza twarangije kuvuganaho n'abayobozi b'akarere nabyo binyakwame yababwiye ko bazaduha umwanya kugira ngo tubashe gukorera impushya zo gutwara iki kinyabiziga ku batagifite umwanya wo ntawo tuzabura kuko n'ubundi kuri tere ni nk'umuntu yigira kandi natwe niho dukorera cyane rwose. Kurumva niba wageze mu muturage kumuhera serivisi igihe niba hari by'ubukangurambaga ugomba kumubwira biri mu mihigo y'akarere ukamugeraho ukabimubwira tubona hari umusaruro bizatanga ibijyanye no kwesa imihigo. Imbogamizi wenda zaba ku bagitifu bamwe wenda badafite ibyangombwa cyangwa batanazi moto ariko ubuyobozi bw'akarere bwatugiriye inama bihagije ko umuntu agomba kwitwararika kuri ino moto akabanza akayimenya kandi akabanza akabona n'ibyangombwa kugira ngo ejo atagira umugitifu ugira ikibazo turutse kuri ino moto ariko nk'abafite perime nanjye ndayifite ngiye perime nta kibazo afite numva Habarurema Valens ni umuyobozi w'akarere ka Ruhango aganira n'itangazamakuru na bavuga ko ngo kuri ubu bishimiye ko abesheje umuhigo wo guha aba bayobozi izi moto nawe ariko akabasaba ko bazakomeza gufasha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango gukomeza kwesa imihigo. Anavuga ko ngo abadafite ibyangombwa kuri ubu ngo biteguye kuzakora uko bishoboka kose ngo babashakire abazabigisha kugira ngo bazakure ibizami byo gutwara izi moto hakiri kare. Basanga bakora akazi bitanga birabavuna ariko twaravuze uti reka dukomeze tubongereremo imbaraga dushyiraho rero uburyo bwo kubaha moto abayobozi b'utugari bose ndetse hari n'abandi bashinzwe umutekano bakuriye zidaso ku rwego rw'umurenge no ku rwego rw'akarere uburyo bazajya babasha intego ni ukugira ngo bagere ku baturage mu buryo buboroheye cyane. Mu by'ukuri umuyobozi w'akagari ntacyo turimo tumusaba kugira ngo akunde abone iyi moto ahubwo twabongereho 95,000 bashobora kwishyura banki bagashobora no gusagura ayo baguramo amavuta bikorera antrotse kugira ngo moto ikomeze igire ubuzima bwayo. Imihigo bayikoze neza umwaka ushize tuba umwanya wa 7 ariko turabona igihe gito gisigaye nk'amezi birasigaye ngo dusoze imihigo dushobora noneho kuza no mu myanya nk'itatu ya mbere kubera ko ibikoresho noneho birahari byo kwihuta ngo tugere kuri buri muhigo. Abafite ibyangombwa byo gutwara ibinyabiziga nacyo ni ikibazo cyiza ariko twabagira inama ko abatafite ibyangombwa nabo bihutira kubishaka nabwo akarere tuzabafasha kubahuza n'inzego zitanga ibyangombwa ni ukuvuga police traffic police tuzabategurira umunsi tuvugane nabo bakoresha ibizamini hafi aha ngaha hafi ibiro by'akarere hanyuma
badafite ibyangombwa bibone vuba vuba kugira ngo bagire umutekano. Hari amakuru acukumbuye umunyamakuru BTN TV yaje kumenya yuko nguzi moto ngo byaje kurangira imodoka izipakiye ikazisubiza mu mujyi wa Kigali, ngo bitewe nuko hari iby'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango butari bwumvikanye na banki yiyemeje kwishingira aba banyamabanga nshinga bikorwa ngo bashe kubona izi moto. Kuri ubu abayobozi bagera kuri 59 b'utugari tugize akarere ka Ruhango, bane muri bo nibo bamaze guhabwa izi moto, izindi ngo zahise zisubira mu mujyi wa Kigali. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahanini mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo.